Mwana wanjye rero naje gukomeza nkubwira nti bavuga ibigoramye imihoro ikarakara, bisobanuye ko ni ukuvuga cyangwa kugaragaza amakosa runaka, hanyuma nyirabyo akaba ari we urakara. Aho ibyo nakubwiraga ngo ndeke bihore yasangiye n'umaze ibye, ni ukuvuga ngo nudakoresha igihe cyawe neza cyangwa ngo amahirwe ubonye uyakoreshe uko angana cyangwa ako kanya, abandi bazayabyaza umusaruro mwana wanjye. Dore cyarashe ndora nkunda kukubwira mu migani, kandi nkabwirwa benshi akumva bene yo, ubwo ntekereze kuba wakuyemo ibyawe. Tugira amahoro mwana wanjye. Mwana wanjye, ubugize urambwira uti se sogokuru, umugani ngo gesa ubw'iyo ubw'ino ntiburera bivuga iki? Ni ukubwira umuntu ureba ibitamureba ukamukebura. Naho bazirunge zange z'ibisoko, ntako abantu baba batagize ngo ibintu bibe byiza, ariko bikanga bikaba bibi. Nibyo nashakaga kukubwira muri uwo mugani mwana wanjye. Tugira impagarike n'ubugingo. Dukomeze ugire impagarike n'ubugingo mwana wanjye. Nari nkikubwira nti uwiyise ntaririrwa. Nashakaga kukubwira ko iyo wagiriwe inama kenshi nziza zo kureka ikibi, ukanga kumva, hanyuma ingaruka mbi zikakugeraho, hari ubwo rubanda igira gutya ikinumira ukirwariza. Mwongera nti kandi uwitonze akaba ishashi. Nakubwiraga nti iyo ukora ikintu kibyara inyungu ariko ukirinda gushyuhaguzwa ngo ubone inyungu byihuse, igihe nacyo kiragera ibyiza bikakugeraho, waba wiga, waba ukorera abandi cyangwa wikorera cyangwa uhinga mwana wanjye, igihe kiragera ukagera ku byiza waharaniye. Byarashe ndora rero mwana wanjye, bankubwira mu migani tugira impagarike n'ubugingo. Mwana wanjye rero burya umugani ugana kariho uti ngo wambwiye ngo bakunda inkwi bakanga umusenyi, byo bivuga iki? Mwana wanjye, bisobanuye ko abantu bakunda ibyiza ariko bakanga ababiharaniye. Undi kandi babona ishitamba bagaca urwo bambaye. Bivuze ko hari ubwo umuntu abona ibintu by'inzaduka akibagirwa ibya kera byamufashije. Nguko rero mwana wanjye, tugira impagarike n'ubugingo mwana wanjye. Uragira uti sogokuru noneho warengereye. Oya mwana wanjye, ntabwo ndengera, kuko ibyo mvuga ni Ikinyarwanda, kandi natwe nubwo dushaje ariko ni Ikinyarwanda gikoreshwa n'Abanyarwanda. Uragira uti ko nakubwiye ngo usekusuze bwacukanya bivuze iki? Nashakaga kukubwira nti wishima kuba wagize akaga, wowe akaga kakugeraho kakikuba inshuro agahumbi. Urongera uti sogokuru ko wambwiye ngo ucurana umujinya ukinera, ubwo byo koko ntiwakabije? Oya mwana wanjye, ntabwo nakabije. Iki ni Ikinyarwanda kandi gisobanutse. Bisobanuye ngo uhubukira guhana umwana wawe utashishoje, ukaba ushobora kwikora mu nda. Mba ndoga mbisibise tugira impagarike n'ubugingo, mwana wanjye. Tumigikirira mwana wanjye, ntekereze inkono maze nkomeze nganire n'abuzukuru banjye utyo. Ubwo nakomezaga ngira nti guherekeza utagushaka ni ugutera inzira agahinda. Ndashaka kuvuga ko kwita ku muntu utaguha agaciro birababaza cyane. Nkagira nti kandi guha umukungu ni ukugura inzira, mwana wanjye. Ndashaka kukubwira nti iyo ugiriye neza umunyamaboko, uba witeganyirije ahazaza. Mwana wanjye, rero ntubone dushaje dutya nta n'agasatsi k'umukara dusigaranye, nuko twagiye tugira neza kandi tukagirira neza abantu tutarobanuye. Haba igihe ugiriye neza umuntu ugasanga ni umukungu, mwana wanjye. Tugira impagarike n'ubugingo, mwana wanjye. Rero ibihembe by'intama ntawumenya aho bikunda byerekeza. Nashakaga kukubwira ngo nta muntu wamenya ahazaza h'uruhinja. Naho ibitsindagiwe n'umunwa gusa ntibyuzuza ibigega. Nashakaga kukubwira nti ibintu byubatswe mu magambo gusa ntacyo byageraho. Nuko rero mwana wanjye, byarase ndora, niyo mpamvu nkunda kukubwira mu migani. Kandi ni koko byarase ndora, mwana wanjye. Tugira impagarike n'ubugingo. Enda sha, enda ubwira abo bantu baje bugame. Ntabwo wumva ko imvura iguye sha? Niko yewe mwana, reba abo bagenzi bagenda, ubabwire bugame, dore imvura irakubye, mwana wanjye. Tukomeze tuganire. Nakubwitaga ngo aho inkuba yerekeye niho ibicu bijya. Uruhande umuyobozi arimo nibwo abayoborwa bagomba kujyamo. Uwo mugani ntituzaze kuvuga, mwana wanjye. Uramenye, uramenye. Kandi mwana wanjye, ntuzatume ngira nti aho guhana umupfu wayobya umupfu, kuko aho guhana umuntu w'umupfapfa cyangwa umuntu utumva, wamureka ntumutehe umwanya cyangwa igihe, kuko aba atagirwa inama. Mwana wanjye rero, ibi tuba tuganira ntukajye ubifata nk'ibintu byoroheje. Reka nitekerere itabi, dore abato muravuga ngo akanwa k'abasaza karanuka, ariko burya kavuga ukuri ntikajya kabeshya mwana wanjye. Dore mwana wanjye, ntuzabeho ukinisha ibyo nkubwira. Uramenye kandi ntukajye wirata imiringa, aho kwerekana inkongoro wakwerekana uwo yareze. Bishatse kuvuga ngo ntukigambe ibyo wakoze, ahubwo ujye ureka ibikorwa byivugire cyangwa ugaragaze abo wabikoreye. Kandi mwana wanjye burya ntukagire inzigo, dore ko hari inzara haramuka inzigo. Ahantu hari umwijyane haba hari n'inzara mwana wanjye. Uramenye rero ujye witwararika ukunde umurimo, ntuzishinge inzara amasenga mwana wanjye. Dore watozwa umurimo na ba nyokorome, nk'uko nanjye nabatoje nkiri umusore. Komeza umurava rero, semwa iri tabi bankurije kwakariza amashyi, noneho ni bwoko ki ko wagira ngo ntabwo ryumye? Ndatekera ariko ntirifata. Mwana wanjye rero, nkomeje kukubwira, nagiraga nti aho uniga uhasanga umuhogo. Nibyo bivuga ngo ntuzigere wangiza ikintu icyo ari cyo cyose wibwira ko nta mumaro gifite, ejo utazasanga kigufitiye akamaro. Naho kandi aho umukecuru atoye uruhindu ahita uruganda, aribyo bishaka kuvuga ngo nashaka kukubwira ko aho ugiriye amahirwe ntukagire ngo niko bizahora. Iri mpagarike n'ubugingo rero mwana wanjye, ugire amahoro. Enda sha, enda ubwira abo bantu baze bugame, ntabwo wumva ko imvura iguye sha? Niko yewe mwana, reba abo bagenzi bagenda ubabwire bugame, dore imvura irakubye mwana wanjye. Tukomeze tuganire. Nakubwiraga ngo aho inkuba yerekeye niho ibicu bijya. Uruhande umuyobozi arimo nibwo abayoborwa bagomba kujyamo. Uwo mugani ntituzaze kuvuga mwana wanjye. Uramenye, uramenye. Kandi mwana wanjye, ntuzatume ngira nti aho guha umupfu, aho guhana umupfu wayobya umupfu, kuko aho guhana umuntu w'umupfapfa. Cyangwa umuntu utumva wamureka ntumutege umwanya cyangwa igihe, kuko aba atagirwa inama. Mwana wanjye rero, ibi tuba tuganira ntukajye ubifata nk'ibintu byoroheje. Reka nitekerere itabi. Dore abato muravuga ngo akanwa k'abasaza karanuka, ariko burya kavuga ukuri, ntikajya kabeshya, mwana wanjye.